예수 니원 슈티 아츠 니 웃귀 코레레라 이미 바바로 니다 아갓 쿠즈우자나시 Haleluya, haleluya. Mwongeye gushima Imana kuko uyu mwanya mbonye kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana, ijambo rikomeza umuryango w'abana b'Imana. Turaganira ku ijambo riri mu migani igice cya 17, umurongo wa 17. Uravuga ngo inshuti zikunda n'ibihe byose kandi umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Amen. Hano turabona ko gukunda mugenzi wawe nk'uko Yesu yabivuze yabitwigishije ntabwo bigiraho bigarukira nta rugero bigira rundi kuko urukundo iyo dusoma mu Bakorinto ba mbere igice cya 13 aho Pawulo avuga iby'urukundo twiga n'urukundo uko rukora kuko n'Imana ariko rukundo dusanga urukundo rukomeye cyane ubwo rero bitagira urukundo rutagira aho rugarukira ahubwo ngukunda ukamukorera ibyiza ushoboye byose nk'ibyo wakwikorera ndetse hakaba nubwo wabirenza kubera urukundo ibyo nibyo dusanga Yesu yadukoreye ko yadukunze bijyanye n'urukundo rero ruduhata kudatererana umuntu wese umugize icyo muhuriraho n'uwari we wese mutagize icyo muhuriraho kuri kimwe remwa muntu kugira ngo umufashe mu nzitane y'ibibazo yashobora guhura nabyo icyo gihe rero cyo gikorwa n'iki nuko mutabara ukamukomeza umutima kuko n'iki Imana idushakaho inshuti rero nyanshuti uyibona mu makuba uyibona mu gihe cy'ibibazo kuko niho uba umukeneye hari ibyatsi bikunda kumera ahantu hari amatongo wavuga ngo ibyatsi biriya byatsi bikunda kuhamera biba umuntu yavuga ngo bikunze se hariya biri bikunze ko ayo mazu yasenyutse ntabwo birahaba kandi bikahaguma icyo rero ni ikigereranyo cy'ukuntu ukunda undi amuhora iruhande amuhora hafi n'ibyo byatsi bikunda hameze hatyo kuko iyo bije abantu bahatuye barabiharura babivanaho ntabwo batuma biza ariko iyo hasenyutse biraza icyo rero hano dusabwa nuko tumenya ko Yesu ari inshuti yacu kandi Yesu ni urukundo Imana ni urukundo tubibona rero uko yadukunze atuvana mu bubata bwa Satani noneho akatugira abana b'Imana akatugira abaraganwa nawe haleluya hano rero umuntu ushobora kuva ku bucuti noneho ukagira kuba nk'umuvandimwe mbese ubucuti bavuga yenda ko ubucuti buduta ubuvandimwe ariko akenshi ni ukuvuga twavuga ko ushobora kuva ku bucuti noneho aho kuba inshuti y'uyu noneho ahubwo ukamubera umuvandimwe ukamubera umuntu musangira byose musangira amakuba musangira ibintu byose amakuba n'ibyiza byose Yesu rero nta gihe na gitoya atureka nta saha n'imwe mu bibazo abari kumwe natwe ntabwo ashobora kutureka n'umunota n'umwe atari kumwe natwe atari kumwe nawe niyo mpamvu rero tugomba kwishimira igikorwa Kristo Yesu yakoze atugira abana b'Imana natwe rero n'abana b'Imana mu muryango w'Imana icyo tugomba gukora ni ukuba umwe hafi ya buri wese mu kibazo yaba afite cyangwa mu byishimo yaba afite tukabana neza mu rukundo kuko bino biratwereka urukundo rw'inshuti n'urukundo rw'umuvandimwe inshuti turabona ko inshuti zikundana mu bihe byose ariko rero nanone umuvandimwe icyo avukira ibirenze bwa bucuti ni ukugira ngo agukure mu makuba kugira ngo agufashe
abane nawe muri ibyo ubane nawe abane nawe inshuti nyashuti ibana nawe muri byose Uwiteka rero abaho umugisha kandi dukomeze kwisunga Kristo kwisunga urugero rwiza rwe kugira ngo dushobore kubana twese mu rukundo rw'Imana Uwiteka abaho umugisha mu izina rya Yesu Amen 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 Inshuti zidutaye zikaduhemukira